Aha ni mu karere ka Ruhango mu murenge wa Kabagari. Humvikanye inkuru itari nziza, ni inkuru y'incamugongo, aho umukecuru ugeze mu kigero cy'imyaka 51 wari utuye mu mudugudu wa Kayenzi, bamusanze mu ishyamba yishwe n'abagizi ba nabi kugeza na n'ubu bataramenyekana. Umuvandimwe wacu yari umuntu ubana n'abantu bose. Yari inyangamugayo pe ku buryo bwose bushoboka. Akabyuka mu gitondo akajya mu misa bisanzwe, akagaruka akajya mu kazi, ubundi agataha hano nimugoroba. Urupfu rwe abantu barumenye nko mu masaha yine saa tanu hejo, ejo hashize. Nibwo abana bajyaga kwahira n'abandi bantu bazamukaga mu muhanda babonye umubiri w'ahantu bawushyize. Bamwishe nabi. Bamujomba ku ibyuma baramunize. Mva kigaragara cyo ni uko baranamuhohoteye. Bamwishe urupfu rw'indengakamere. Bambwiye yuko baramunize bamutera n'ibyuma. Nta kibazo na kimwe yaratu wagirana n'abantu kubera ko ahangaha yahabaga nk'umuntu uje nijoro kuharyama gusa. Ubundi imikorere ye yabaga ikarambye. Yabyukaga mu gitondo agiye gusenga saa cyenda yabanza akavuga ishapure. Yamara kuvuga ishapure agahita ajya gusenga ku kiliziya. Yava ku kiliziya agahita akomereza ahajya mu kazi ikarambi niho yakoraga muri koleje. Yarangiza akazi akaba yibereye ikarambi. Ahangaha yahageraga agiye kwiryama. Ubwoba ni bwinshi ku baturanyi ba nyakwigendera. Baravuga ko ngo urupfu rwa nyakwigendera rwabatunguye cyane, ndetse bakavuga ko ngo uburyo nyakwigendera yishwemo ngo ari ubugome ndengakamere. Dufite ubwoba. Hano dutuye twarokotse muri Jenoside yo muri 1994, kuko hano twahubakiwe na Farije n'ubundi. Urumva ntago twabura kugira impungenge. Ubwicanyi ndabona bufashe intera ndende. Nk'ubu mu kwezi kwashize kundi hari umukecuru nawe batemaguye kadaho. Ejo bundi hari umugabo nawe watemye umugore hano hirya nta kwezi kurashira. Ariko n'urupfu rwa nyakwigendera twaruyobewe. Ukuru ntabwo ari urupfu rubaho. Akamwicirwa agashinyaguro ku mugoroba ntabwo byumvikana. Icyo dusaba ni uko badukurikiranira, ubutabera nyine bugakora, tukaba twamenya umuntu wadukoreye ibintu ari. Nta kwezi kurashira, umunyamakuru wa BTN TV akoze inkuru y'undi mugore uherutse kwicirwa muri uyu mudugudu. Abaturage batuye muri uyu murenge wa Kabagari bakavuga ko ngo akomeje kurambirwa impfu za hato na hato zikunze kumvikana muri aka karere ka Ruhango. Beni Muhema Rigoreti, umusigiri w'umurenge wa Kabagari, agana na BTN TV avuga ko ngo mu by'ukuri nyakwigendera bikekwa ko ngo yishwe n'abagizi ba nabi, ariko ngo urwego rw'ubugenzacyaha RIB rukomeje gukora iperereza kugira ngo hamenyekane abagize uruhare mu kumwica. Kuko ejo umurenge wacu twagize ibyago, umuturage wacu witwa Ntashema Shenata yitaba Imana. Ni inkuru nyine natwe yatubabaje, ariko inzego zibishinzwe ziri kubikurikirana kugira ngo tumenye ikiba cyateye urwo rupfu. RIB iracyari kubikoraho ishakisha niba abo bantu bashobora kumenyekana. Hari abaturage, icyo twabasaba ni ukugira ngo bakomeze kwihangana kandi bakomeze no kwicungira umutekano. Nyakwigendera Ntashema Gerenata, umurambo we wajyanwe gukorerwa isuzuma kugira ngo hamenyekane icyamwishe. Nyakwigendera, Imana imwakire mu bayo. Iyi ni BTN TV, njye ndi Mahoro Samsoni. Aha ndi mu murenge wa Kabagari, ndi mu kagari ka Rwoga, karere ka Ruhango, ndi mu ntara y'Amajyepfo. Aberetse ni uko abantu bakoresha ikoranabuhanga mu kwishyurana bikubye kabiri, ntabwo bagabanutse. Bikubye kabiri. Urumva rero ni uko bafitemo inyungu. Kugira ngo babikoreshe ni uko bafitemo inyungu. Urumva umuntu arimo aracuruza, ubundi wacuruzaga wicaye mu mangazini yawe, nyuma y'umunsi ukajyana amafaranga kuri banki. Ugafata umwanya wo kuyabara, ugafata umwanya wo gufata imodoka ukajya kuri banki cyangwa moto, ukaba wagira nayo bakwiba kubera ko nta mafaranga ni kashi. Iyo
umucuruzi ubundi ubara neza yarebye iriya zero n'ibice bitanu ku ijana amuca ku muntu umwishyuye ibintu birenze ibihumbi bine ntaho bihuriye n'amafaranga yakoresha afashe imodoka ajyanye amafaranga kuri banki ntaho bihuriye n'amafaranga ashobora kwibwa kubera ibi ari mu kora ikindi reka tuvuge na n'umuntu ku giti cyawe ngiye kohereza amafaranga Rusizi cyangwa Musanze ndohereza ibihumbi ijana umuntu uri Musanze ubundi byo gufata imodoka utagisa ukagenda ugashyira umuntu amafaranga harimo na risiki yo kuyatakaza ubu ndicara mu munota umwe umuntu ufite ikibazo ushaka kohereza amafaranga akaba amugezeho ya mafaranga igihumbi baguca cyangwa magana nk'iyo baguca ntahuriye na transport wari gufata kugira ngo ushobore gutwara ibyo bintu ntahuriye na za risiki cyangwa zo kuzi n'ibindi birimo uyu mucuruzi rero ugufasha kugira ngo wohereze amafaranga mu isekoni mo abageze aho ushaka kuhajya afite ishoramari yakoze afite abakozi yishyura umunsi ku wundi afite ibyo agomba gukora kugira ngo akorohereze gutanga gukoresha ikoranabuhanga ibyo bifite icyo bimusaba iyo turebye rero mu by'ukuri ntabwo tubona hari ikintu cy'umurengera cy'amafaranga yishyurwa gukoresha ikoranabuhanga kuko ugereranyije uko ahatari ikoranabuhanga abantu barahembwaga kurushaho none uretse n'ayo mafaranga nyirizima none no mu gihe abongeza n'abavuga ngo time is money ubundi wafataga umunsi kugira ngo uzashyire umuntu amafaranga wakubwiye ko yakeneye ubu ngubu barabikubwira mu isekondi mukaba urayamwoherereje ibyo byose rero bifite inyungu kuri wowe ku bukungu aba bashora imari mu kugira ngo borohereze abantu guhererekanya amafaranga icyo kiguzi ni ikibafasha gushobora gukomeza gutanga iyo serivisi hari inyigo iri mu ikorwa kugira ngo turebe ko nta murengero ariko kugeza ubu ngubu tubona ibyiza birimo ntawabigiranye n'amafaranga umuntu atanga kugira ngo no gukora iyo serivisi ikindi cy'ingenzi kuri ako kazi kuri bahererekanya amafaranga ntabwo twebwe nka central bank ntabwo dutegeka ibiciro by'abatanga serivisi z'imari ari abo ngabo ari amabanki ari iki ntabwo mubasha banki nkuru ihabwa harimo gutegeka ibiciro bagombye kugurishirizaho serivisi zabo icyo gihe waba ugiye kurangiza ishoramari mu rwego rw'imari ntabwo rero ibyo dusaba icyo tureba ni uko dukurikirana kubera ko serivisi zitangwa neza kandi akenshi kubera ko harimo abantu batandukanye batanga izi serivisi ibiciro birigena hazamo ibintu bya kompetisiyo bituma ibiciro n'ubundi bigendana n'uko isoko rihagaze wenda bijyana na interest wavuze mu mafaranga inyungu zakwa n'amabanki ku bantu biragoye kuvuga muri ntoya cyangwa ziri hejuru ariko zigendanye n'ibikorwa bikorwa kugira ngo bashobore kubona ayo mafaranga baguriza abantu aho iyo urebye nko mu myaka ibiri ishize tuzamuye urubungo rwa banki y'igihugu ubundi akenshi nabo bagomba kuzamura za intere baca abantu ariko ntabwo bazamuye icyiza ni uko twatangiye gusubiza hasi tubona byo bitakizamutse naho numva rero ntabwo central bank yategeka amabanki ngo nimumanure za interest kandi ikintu uko wabibonye ku myenda itangwa kubikorera ikomeza kugenda izamuka ntabwo uri kuvuga ngo abantu bananiwe gufata imyenda kubera ko ihenze niko ubukungu bwacu buhagaze buri munsi icyiza ni uko abantu imyenda barayifata bikomeza bizamuka ntabwo abananirwa kwishyura imyenda bari hejuru kuko twabigaragaje nanone imyenda itishyurwa neza ikomeza iri hafi gatanu ku ijana kandi ariko ari cyo kigero twumva kitagombye kurenga iyo kiri aho ngaho nta kibazo kigaragara kirimo nta bintu rero tubona bidasanzwe bitera ibibazo mu bafata amafaranga kubera yuko za interest ziri hejuru kuko ubukungu bugenda burushaho gutera imbere kuko amafaranga akomeza kugenda aboneka kuko bagenda kurushaho banoza imikorere yabo nabyo bizagenda bimanuka buhoro iyi cumi na gatanu n'ibice bingahe tubereka mu myaka icumi ishize byari hafi cumi n'umunani ku mpuzandengo ubwo buryo so bigenda bimanuka buhoro buhoro rero bitewe n'iterambere uko bigenda birushaho kuborohereza mu mikorere yabo no kunoza no kubona andi mafaranga nabo bakoresha
ikindi ibiciro ku masoko twaberse yuko byaragabanutse umuvudu ntabwo no muri politiki ifaranga ntabwo twifuza ko ibiciro byagira umuvudu ko kuri negative byagabanuka bibi bigabanutse buri gihe byakwishoramari warabibonye ejo bundi abahinzi ibigori bikera cyane ibiciro bigiye hasi bazobati ntabwo tuzongera guhinga ibigori urumva uwo wishishoramari so wowe umuguzi ushobora kwishima yuko wabonye ikigori gihendutse ariko umuhinzi akurikije ibyo yashyizemo ntabwo uzongera guhinga natongera guhinga tuzasonza icyo rero iriya gatanu ku ijana twabwiye ngo niyo muvuduko twumva wagombye kuba uriho umuvuduko ntabwo ugoye cyane abaguzi ariko unatuma abashoramari bakomeza gushora imari kugira ngo ubukungu bukomeze gutera imbere na serivisi zikomeze